Bite ko utari uherutse? Uragenzwa n'amahoro? Ni karibu. Oya shanga, byongeye byanze. Ubushize yari nyirasenge we udasiba gusembera, urabyumva, ni Nyiraganza utuye iyo mu Buganza, n'utwana twe dutatu. Amezi 3 bari iwanjye, bukeye nkatisha amatike yabo. Shanga, byongeye byanze. Ukatisha amatike, uravuga n'inzu utarayigurisha? Oya shanga, wibicira inyeri ni urukonda. Ikiruhuko cy'amezi 2, barumuna biwe babiri n'ababesito babo ubu bari iwanjye. Ngewe ibi sinshobora kubyihanganira, ngomba kurwanira icyubahiro cy'umuryango. Taha, ndagusanga iwawe. Oh, waje? Karibu umugabo mwiza. Ato, winkoraho, winkoroga, winkora y'ifundi ikora ibivuzo. Erega bugeze uruma abavumvu, uravumvura ukanavuga. Ubu koko nyirandarwemeye ncana imyayo notse imyungu mvune mvunure mbure n'uwamvura, nineka n'imvange utaha umvangira. Ubu koko wambwiye imva n'imvano utarancukurira imva? Uteka imvange, uteka imvange se ngo nyisangire nande? Mugabo mwiza, uka ko wanshatse mu rugo batabishaka, ngo inshakire mu ruho nibaza amoko, njyewe nkomeretsa sinarebye inkomoko. Ubwo nawe ngo wikozeho. Bagabo barabona ni mwene bagamburuzwa n'iminsi. Ngaho nimundebere umugore utazi gusokoza umusatsi, nta gusiga inzara, nta mibavu, wirirwa utaka imbavu. Mva imbere njye kwiruhukira. Burya koko umugabo ni umwana wundi. Kuki wahindutse undi? Dore ntukimbwira kwa kundi, ntukimfata kwa kundi, ntukinkorere na bya bindi. Wandiye umutima umbuza gutuza ngo nzaguhora mu gituza. Ubu koko nyirandarwemeye nyine n'inkingi nyiranubwanjye nyinge ndyame ndare ndira mbyuke ndirimba ngo nkunde ndamere mu rwanjye, nanjye ngo mu rwanjye. Nawa uyu mukobwa uramuzi neza ko mureba ibikoba bikankuka? Shanga, uyu mukobwa ndamuzi, ni imfura idapfunyika ipfundura ibipfunyika bapfuritse mu mfuruka z'imitima. Ni umwe batuma ntateba agatebo kaboneje mu rubohera zigucinyira no gucunda nta gatara kadacumba. Shanga, ntazi Imana amacunda. Ndamuzi, ni umwari wirinze umwanda akirinda n'umwanduriza amateka. Amezi 2 muzi, ni Pasikari wamumpayemo pase, biganye muri pirimeri. Shanga, afite taye, burya yize n'ubutayeri, ndamuzi neza. Uyu mukobwa uza kwa nyirabukwe yirunze, kwicara nta kwirundarunda, yatunaritse amabuno mu ipantaro, aha nzaba mbarirwa. Shanga, ubu ntubyiyumviye? Reba ishyano nagushije mu rugo iwanjye. Njyewe ibi ntabwo nabyemera, tugomba kurwanira icyubahiro cy'umuryango. Uyu mugore utabyara ntanabyibuhe byibura ngo ubyirate. Mumbwirire shanga, mumbwirire. Narakubwiye ngo banza ubaze, narakubwiye ngo banza ubaze, wipfa gushaka ngo ubonye uwo ushaka, wikwirengagiza umuranga ngo ubonye umurangamirwa. Narakubwiye ngo banza ubaze. Ntunsuzugurire iwanjye madamu. Mwibuke ko iwacu hari ku gicumbi gicumbikiye ubukungu, data yaracuraga akanacuranga, mama yari umwarimu, nitwari mu rugo rumwaye ibihogo na musengo ninjye byakamirwaga. None ndaminura umunyu mu myungu ngo nungutse ubwenge. Shanga, ntiwirebera? Uzi umugore ushinga agashimikira akananshinja ngo imyungu? Shanga, yaradupfunyikiye. Niko madamu, uribuka 2,800,000 twagukoye twizeye ngo uzazana ibirongoranwa? Ngo isoni jerimejera wa banki, ngo inoti ubwo zirajejeta. Eee, mumbwirire, bimubwire shanga, mumbwirire. Urangije uza wetetana ibirongorwa wirengagije ibirongoranwa. He, nta pine baro, nta panu, nta n'ipasi. Reba uyu nawe ngo bamuguhayemo pase, pase baguhaye igitego watsinze ubu kiri hehe? Irukaniye nyirabuheri. Ngo inyirabuheri! Wanyijeje umutuzo none ndi gutungurwa n'ibitutsi, gutotezwa, guhozwa ku nkeke. Iri ni ihohoterwa kandi mumenye ko ari icyaha gihanwa n'amategeko.